Okay. Reka dutangire rero icyigisho cy'ejo. Tangire ku cyigisho cy'ejo. Ejo ku itariki ya 22. Umutwe w'icyigisho ni incamake y'iki cyigisho tuzabona muri iki cyumweru cyose. Umutwe wawe ni intsinzi y'urukundo rw'Imana. Icyo kwibukwa tukibona mu byakuruwe 21, murongo wa gatatu n'uwa kane. Aravuga ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri kumwe n'abantu, kandi izatura nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo iba Imana yabo. Harimo amahiko ariko izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umubabaro cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Ndongera nsubiremo neza, ndumva ko harimo ama echo, sinzi ahantu hari kuva echo. Ndakeka ari mikoro ifunguye. Wazaji. Mikoro ya pasiteri iracyafunguye. Ok, reka nongere nsubiremo. Icyo kwibukwa ni mu byahishuwe 21:3 kugeza kuri 4, ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Amen. Dushobora guhangana n'ejo hazaza dufite imitima yuzuye ibyiringiro. Nubwo ibihe biruhije bigiye kuza, nubwo ibihe biruhije bigiye kuza, umubabaro twahura nawo wose, ibirushya twakwihanganira byose, agahinda twagira kose, niba dufite ibyiringiro by'uko umunsi mwiza ugiye kuza, uyu munsi dushobora kubaho imibereho ifite ubusobanuro, intego n'ibyishimo. Amen. Kadukomeze. Ngo uwitwa Franklin D. Roosevelt yabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatatu kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatanu. Iki gihe ni kimwe mu bihe bikomeye byaranze amateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Roosevelt yaje kurwara indwara ya pararize, maze biba ngombwa ko ajya yifashisha inyunganirangingo kugira ngo abashe kugenda. Wenda ni nk'imbago cyangwa se ikindi kintu cyamufashaga kugenda. Umunsi umwe yaranditse ati, buri gihe dushikama ku byiringiro n'icyizere cy'uko hari ubuzima bwiza, isi nziza birenze ubwenge bwacu. Buri gihe dushikama ku byiringiro n'icyizere cy'uko hari ubuzima bwiza, isi nziza birenze ubwenge bwacu. Albert Einstein, umwe mu bahanga babayeho ku isi, yaranditse ati, twigire kuri ejo hashize, tubeho uyu munsi, twizere ejo hazaza. Alfred Lord Tennyson, umusizi w'icyamamare ukomoka mu Bwongereza mu gihe
cy'umwamikazi Victoria yaranditse ati: "Ibyiringiro bituruka mu mwaka uzaza. Ibyiringiro bituruka mu mwaka uzaza. Bikongorera biga biti. Bikongorera bigira biti, ndakeka uzanezeza. Umwaka uzaza uzanezeza." Muri iki cyigisho gisoza iki gihembwe, tuzarebera hamwe urukundo rwa Yesu rudakebakeba mu bihe bikomeye, mu mateka y'isanzure ndetse n'intsinzi ye. Igitabo giheruka ibindi muri Bibiliya, ibyahishuwe, kiduha Claudine aragiye cyangwa ni jye ngiye? Nanjye naringize ngo ni njye. Banza Claudine, ntabwo ntuza iri kuboneka. Ariko yarasojeje. Kamhasome ahasigaye. Ngo muri iki Yego, cyigisho musome. muri Ahasigaye, iki okay. Muri iki cyigisho gisoza iki gihembwe, tuzarebera hamwe urukundo rwa Yesu rudakebakeba mu bihe bikomeye, mu mateka y'isanzure ndetse n'intsinzi ye idasubirwamo mu ntambara ikomeye iri hagati y'icyiza n'ikibi. Igitabo giheruka ibindi muri Bibiliya, ibyahishuwe, kiduha ibyiringiro bya none, iby'ejo hazaza ndetse n'iby'iteka ryose. Amen. Iki cyigisho cya kino cy'umweru tuzakibona mu gitabo cy'intambara ikomeye, igice cya 39 kugeza 42. Murakoze. Naha ingingo y'ejo hashize igarukiye. Reka pasiteri akomeze mu ngingo y'uyu munsi. Murakoze. Murakoze cyane Claudine na Noela, murakoze kudufungurira icyigisho, kumuduha introduction yacyo mu cyigisho cy'ejo hashize. Tukaba rero tugiye gukomeza n'ingingo y'uyu munsi ku wa mbere, ikaba ivuga ngo ibyiringiro mu gihe cy'amakuba. Badusabye gusoma mu byahishuwe 22 umurongo wa 11 n'uwa 12, Danieli 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, na Yeremiya 30 umurongo wa 5 kugeza wa 7. Aratubaza ngo ni ibihe bintu bizaba mbere y'uko Yesu agaruka. Adusoma ariya masomo. Byahishuwe 22 umurongo wa 11 kugeza wa 12 haravuga ngo: "Ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutsi agumye akiranuke, uwera agumye yezwe. Dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze." Naho Danieli 12 umurongo wa mbere kugeza wa kabiri haravuga ngo: "Maze icyo gihe Mikayeli, wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe, azahaguruka. Azaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka. Bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose." Somo rya gatatu ni Yeremiya 30 umurongo wa 5 kugeza wa 7 haravuga ngo: "Uku ni ko Uwiteka avuga ati: Twumvise ijwi rizanye n'umushyitsi n'ubwoba, si iry'amahoro. Nimubaze noneho murebe ko hari umugabo ugira ibise byo kubyara. None se niki gituma umugabo wese yifata mu mugongo nk'umugore uri ku nda, mu maso hose hagasuherwa? Ayi, uwo munsi urakomeye, ntawundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo,
ariko azakirokokamo. Irangira ry'igihe cy'imbabazi kizakurikirwa n'igihe cy'umubabaro utigeze kubaho, uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Hariya twabibonye ko bizaba bikomeye cyane. Ibyahishuwe 16 hagaragaza ibyago 7 biheruka bizasukwa ku isi yacumuye. Ariko nk'uko byageze kuri Egiputa, ubwoko bw'Imana ntabwo buzagerwaho n'ibyago. Twibukiranye yuko ubwo Abisirayeli basohokaga mu Egiputa, mbere yuko basohoka habayeho ibyago 10 byibasiye igihugu cya Egiputa. Ariko ibyo byago tubona yuko bitageze ku bwoko bw'Abisirayeli. Ni nako bizagenda rero no mu gihe giheruka. Ubwoko bw'Imana buzaba bwarashikamye. Ubushize mu cyumweru gishize twabonye iby'imvura y'itumba, ni ukuvuga isukwa rya Mwuka Wera uzasukwa ku bwinshi mu mbaraga nyinshi, bigatuma mbega abakiriye ukuri, abakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, kandi bakemera kugendera mu mategeko ye, harimo n'itegeko rya 4 ry'isabato, bagashyirwaho ikimenyetso cy'Imana, abo ntibazaba bagisubiye inyuma ukundi, ahubwo bazabahabwa imbaraga yo gukomeza mu gihe abagiye bakerensa imbabazi zizarangira kuri bo. Nyuma rero muri icyo gihe hazakurikiraho ibyago 7 by'imperuka bizaza byisukiranya ku isi. Ibyo byago rero ntabwo bizagera kuri bare y'abantu b'Imana. Ngo zirikana isezerano ryo muri Daniyeli, ngo nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa. Ariya Daniyeli yabwiwe yuko abantu be, abo mu bwoko bwe b'Abayuda kimwe n'abantu b'Imana, bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa. Ntabwo bari abantu bazarokorwa kubera ko ari Abayuda, ntabwo bazarokorwa kubera ko ari Abisirayeli, ntabwo abantu bazarokorwa kubera yuko ari Abakristo, nta nubwo abantu bazarokorwa kubera ko ari Abadivantisite b'umunsi wa 7, ahubwo abantu bazarokorwa kubera yuko amazina yabo yanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Bizaba ari ingenzi rero kugira amazina yanditse mu gitabo cy'ubugingo kurusha kugira izina ryanditse mu bitabo by'itorero. Umuntu ashobora kugira amazina yanditse mu bitabo by'itorero cyangwa se mu bindi bitabo bikomeye byo mu isi, ariko amazina ye mu by'ukuri atanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ibi bishobora rero kuba byerekeza ku gitabo cy'ubugingo, nicyo bavuze hariya. Gusoma Abafilipi 4:3 n'ibyahishuwe 16:8 n'ibyahishuwe 20:12. Haravuga ngo Abafilipi 4:3 ngo kandi nawe uwo dufatanije uwo murimo by'ukuri, ndakwinginze ujye ufasha abo bagore kuko bakoranaga nanjye bakamfasha kurwanira ubutumwa bwiza. Bonakiri Mpeni n'abandi bafatanyaga nanjye. Mwihangane gatoye. Hajemo za eko, ubu bibaye ngombwa ko nigira hirya kubera yuko mfite mashini iri gukorana na telefone byose. Dukomereza ahandi. Twari tugeze ku isomo riboneka, isomo rya kabiri bari baduhaye riboneka mu byahishuwe 16:8. Twari tumaze gusoma Abafilipi 4:3. Byahishuwe 16:8 haravuga ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ese iyi bazaramya ni iki? Iyo ni inyamaswa ivugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya 13. Ya nyamaswa yakomeretse uruguma rwica ariko ikaza gukira. Iyo nyamaswa nta yindi ni ubutegetsi bw'ubupapa
uzifatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu guhatira abantu bose batuye isi gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, kandi nanone ngo izifatanya n'igishushanyo cyayo, ni ukuvuga amatorero ya giprotestanti by'umwihariko. Ahangaha biraganisha ku matorero ya giprotestanti muri Amerika, igihugu cyatangiye mu by'ukuri kigizwe n'ubuprotestanti, ari igihugu papa adafitemo ijambo, ariko kizifatanya n'ubupapa igitangaje, maze bahatira isi kuruhuka isabato y'ikinyoma, ariyo umunsi wa mbere w'icyumweru, ariho dimanche cyangwa se sunday. Byahishuwe 20:12-15, Bibiliya iravuga ngo bona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Bizaba bikomeye cyane kutagira izina ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Iki ni igitabo cyandikwamo abantu bose bavuga ko bakiriye Yesu nk'umukiza wabo n'umwami wabo. Bibanza kwakira Yesu nk'umukiza wawe wagucunguye, ariko agakurikiraho kumwakira nk'umwami. Kumwakira nk'umwami byo bivuze iki? Bivuze yuko ugomba kumuyoboka kuko umwami arubahwa. Bivuze yuko Yesu umuyoboka, uyoboka amategeko ye, ugendera ku mategeko ye. Utagira izina rero ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo bizaviramo abantu kujugunywa mu nyanja yaka umuriro. Bibiliya itubwira ko hari ibitabo bitatu mu ijuru, hari igitabo cy'ubugingo, hakaba n'igitabo cy'urupfu, n'igitabo cy'urwibutso cyandikwamo ibikorwa byiza byose twagiye dukora. Ntabwo rero ibyo dukora byose, ibikorwa byiza tugenda dukora, bizibagirana imbere y'Imana. Ese n'ibitabo nk'ibi ngibi dusanzwe bandikishamo imashini cyangwa se ikaramu, ibyo ari byo byose? Oya, gusa biratwereka yuko Imana ifite uburyo bwayo ibikamo amakuru ibintu byose ku buryo bitibagirana mu bitekerezo byayo. Ibyahishuwe 20:19, Bibiliya iravuga ngo kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubu buhanuzi, Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no ku wa rwa rurembo rwera yanditswe muri iki gitabo. Kugira icyo umuntu ahanaguraho rero kuri aya magambo ya Bibiliya, akagira iki asibaho muri aya magambo y'ibyahishuwe, Imana ngo izamukura rwose ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo, bivuze ngo ntazagera mu ijuru rwose, bivuze ngo ntazabona ubugingo buhoraho, ntazabona, nta mwanya afite mu ijuru. Ni akaga gakomeye rero. Yesu yandikisha kiriya gitabo yabonaga ko kizarwanywa cyane, ko abantu bazagihiga cyangwa se bakagikerensa. Ni nabyo byaje gukorwa rwose. Magambo y'ubuhanuzi bwa kiriya gitabo agenda ateshwa agaciro. Niba twarakomeje kuba indahemuka kuri Yesu, amazina yacu ntabwo azahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo. Tuzisoma mu Byahishuwe igice cya 3:5, ngo soma urwa mbere rwa Yohana igice cya 3:1 kugeza uwa 3, na Yohana 8:29, na Yohana 14:30, ngo niyihe myiteguro ihagije y'igihe cy'amakuba cyegereje. Reka dusome Yohana 3:1 kugeza uwa 3, aravuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, kandi niko turi. Nicyo gituma ab'isi batamumenye kuko batayimenye. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ni kurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa, tuzasa na we kuko tuzamureba uko ari. Kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko aboneye. Yohana 8:29 ho aravuga ngo kandi uwantumye turi kumwe, ntiyansize jyenyine uko mpora nkora ibyo ashima. Hanyuma Yohana 14:30 hakavuga ngo sinkivugana namwe byinshi kuko umutware w'ab'iy'isi aza kandi ntacyo mfiteho. Mu gihe cy'umubabaro, ubwoko bw'Imana buba bufitanye na Yesu umushyikirano wimbitse cyane ku buryo nta kintu kibasha kuwuhindura. Icyifuzo cyabo cy'ibanze
ni ukumunezeza muri byose kugira ngo binyuze mu murimo wa Mwuka Wera bazabe batunganye nk'uko nawe atunganye. Umutima wa Kristo nta kintu na kimwe cyarimo cyo gukurikiza ibishuko bya Satani. Yesu yari atunganye rwose, nta kantu yari afite ko guhengamira kuri Satani. Natwe rero dushobora kugaragaza iyi mico ye. Yadushobokera gute? Ngo ushobozwa byose na Kristo mpimbaraga, nicyo cyadushoboza. Badusabye kandi gusoma muri Zaburi ya 27 umurongo wa 5, Zaburi ya 91 umurongo wa 2 kugeza wa 11, n'ibyahishuwe igice cya 3 umurongo wa 10 kugeza wa 12. Ngo ni ayahe masezerano y'ibyiringiro Imana iduha mu gihe cy'umubabaro? Zaburi 27:5 aravuga ngo, uko ku munsi w'amakuba azandindisha kumisha mu ihema rye, ubwihisho bwo mu ihema rye niho azampisha, azanshyira hejuru ampagarike ku gitare. Zaburi 91:2 kugeza wa 11 iravuga ngo, uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, uko ari we uzankiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura. Azakubundikiza amoya ye kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Murava we ni ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro n'ikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igenda mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1,000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha. Uko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Uko azagutegekera abamarayika be ngo bakubundikire, ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Aha rero hari ibyiringiro ku bantu bazanyura mu kaga gaheruka. Barizezwa yuko nta kintu bazaba, nk'uko ibyago 10 bitigeze bikora ku miryango y'Abisiraheli mu Egiputa, ni nako ubwoko bw'Imana mu gihe giheruka mu Egiputa y'isi, mbere yuko bwinjira mu gihugu cy'isezerano, mbere yuko bwinjira muri Kanani yo mu ijuru, ntabwo buzagira icyo buba. Abantu 1,000 bazagwa iburyo bwawe, abantu inzovu bagwe iruhande rwawe, ntacyo bizakugera, ntacyo bizagutwara, ariko bazabireba, ariko ntibazahungabana. Abo rero ni babandi bazanyura mu kaga gaheruka. Bibiliya yise abantu 144,000 ni nabo Yesu azasanga ari bazima. Ese kuki batazapfa? Twagiye tubibona kenshi yuko bari abantu batazicwa, bazagerageza kwicwa ariko abazabigerageza ntabwo bazabishobora, ngo inkota zabo zizavunagurika. Kuki batazabasha kwicwa? Imana itazemera ko bicwa, ni ukubera yuko ubuhamya bwabo ntawe buzafasha, kuko nta bandi bantu bazabakurikira. Ubuhamya bw'intumwa n'abandi babayeho kera n'abahanuzi, uburyo bagiye bihangana mu karengane bwagiye bubaho, Imana yemera kubanyura muri ako karengane kugira ngo buzatubere akabarore twebwe bazabaho mu bihe by'inyuma yabo. Ariko bariya bo nta bandi bantu bazabaho ku isi babakurikira. Ikizakurikiraho ni ijuru, ni ukuzaba mu ijuru no mu isi nshya. Niyo mpamvu rero Imana izabarinda kugeza ku iherezo. Ibyahishuwe 3:10 kugeza 12 haravuga ngo, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi azasohoka ukundi, nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye, arirwo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru iturutse ku Mana yanjye, kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya. Aha ngaha ni amasezerano yahawe itorero rya Philadelphia. Iri ni itorero ryo mu gihe cy'ubumisiyoneri mu myaka y'1700 kugeza mu myaka y'1800 gutyo, mu gihe hoherezwaga abamisiyoneri. Aha ngaha rero bahawe ibyiringiro bikomeye cyane yuko ngo unesha abaneshi
ngo bazagirwa inkingi yo mu rusengero rw'Imana kandi ngo ntibazasohoka ukundi. Ibi bivuze iki rero? Ibi kuva kera umuntu asomye cyangwa se agerageje kuvuga mu ncamake ibyiringiro bya Isiraheli kuva kera n'ibyiringiro by'abakurambere ba kera, yabivuga mu magambo abiri: ni ukugira gakondo no kugira izina. Isiraheli kuva kera yashakaga kugira gakondo mu isi kandi kazagira n'izina. Kandi ku butaka bwa Isiraheli, ku butaka bwa Palestina, mu mujyi wa Yerusalemu, hari ahantu hamwe gusa hari ubutaka buruta ahandi hantu hose ku isi, afite agaciro kenshi cyane. Ahantu Abisiraheli bahaga agaciro kenshi cyane, aho hantu ni hehe? Aho niho Dawidi yigeze kuvuga muri Zaburi ya 84 umurongo wa 11 kugeza wa 12 ko kuko umunsi umwe mu bikari byawe undutira iyindi gihumbi ahandi, ngo nahitamo guhagarara ku muryango w'ihema ry'Imana yanjye uruta kuba mu mahema y'abanyabyaha. Ni ukuvuga rero ko ahantu h'agaciro aruta ahandi, gakondo ya mbere kuruta izindi zose Isirayeli yari ifite, ni ubuturo bwera. Umuneshi rero wo muri Philadelphia nawe yijejwe yuko azaba mu buturo, azagirwa inkingi mu ihema ry'Imana. Ni ukuvuga ngo kandi ntazasohoka mu kundi, ni ukuvuga ko azinjira mu bitabo byo mu ijuru kandi ntazabihanagurwamo, kandi azatura mu ijuru ntazasohoka mu kundi, ngo nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye. Isiraheli rero yashakaga kugira izina. Izina rero yagombaga kugira nta rindi, ntabwo ari izina rya ribonetse ryose, ni izina rya Yehova. Isiraheli ni ryo yitiriwe. Muneshi rero ngo nawe ngo asitirirwa izina ry'Imana yanjye, izina rya Yehova ni ry'ururembo rw'Imana yanjye, arirwo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru iturutse ku Mana yanjye, kandi ngo nzamwandikaho izina ryanjye rishya. Iryo zina rero ni izina rya Yesu wacunguye abaneshi bose, uzaba yabagejeje hariya mu ijuru. Ntabwo umuntu azapfa kugerayo ku busa gusa, ahubwo azaba afite izina ry'uburyo butatu: izina ry'Imana nyiri uwo muntu, izina ry'umujyi abereye umuturage ari wo Yerusalemu, n'izina ry'umucunguzi umubashishije kugera muri Yerusalemu. Uwo nta wundi ni Yesu. Aya mazina ntabwo apfa kuba kuza ku busa gusa, bituruka kubera ko umujyi wa Philadelphia nawo mu gihugu cya Turukiya ngo wagiye usenywa inshuro nyinshi cyane, kandi inshuro uko wasenyukaga wajya kugira abagiraneza bagendaga bawusana, maze ukitirirwa abagiraneza bagiye bawusana, ugafata iryo zina. Aha rero mu buryo mu mvugo y'amarenga, Yesu yakomoje ku byabiraga ku mujyi wa Philadelphia wo mu isi, ashaka kwerekana rero ku baneshi b'itorero ry'i Philadelphia uko bizabagendekera ku iherezo. Nabo rero bazahabwa izina ry'umugiraneza w'abasannye, nta wundi akaba ari Yesu Kristo. Hari bamwe bumvise nabi igitekerezo cyo kubaho mu bihe by'umubabaro atari umuhuza. Yesu areka kuba umuhuza mu buturo bwera bwo mu ijuru igihe buri wese yamaze gufata icyemezo giheruka cyo kuba mu ruhande rwa Yesu cyangwa kuba mu ruhande rurwanya Yesu. Ariko ibi ntibisobanuye ko tuba turi twenyine muri ibi bihe twiringiye imbaraga zacu gusa. Yesu yadusezeraniye ko buri gihe azaba ari kumwe natwe, uko tubisoma muri Mateyo 28 umurongo wa 20 ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Kwizera bikomeza kubaho n'igihe tudashobora kureba, kandi bigakomeza kubaho nubwo isi iri ahatuzengurutse yacagagurikamo ibice. Abahakiri ukwizera nubwo isi yarimbuka, ubwo twari turi mu kaga gakomeye mu gihe cy'umubabaro, kwizera kwacu kurakomeza kandi kwifuza iby'iteka ryose kukiyongera, kugira ngo icyifuzo cyacu rukumbi kibe icyo kuzabana na Yesu iteka ryose. Naha ngaha icyigisho cyacu gisoreje, cyari kirekire ariko byari ngombwa ko tukirangiza uko cyateguwe. Murakoze cyane. Habaye hari ufite inyunganizi, akanya nake cyangwa se ikibazo, murakoze cyane.
Mbese mwarimu nkurikiye? Yego. Ndumva niba nta ufite ikindi avuga twasoza, ubwo wadusoreza n'isengesho. Murakoze kwigisha, mwagisobanuye cyose, reka ahubwo Umwuka Wera adushoboze kwitegura kuzaba muri bariya bazahamagarwa ibihumbi ijana na 144, niba tubaye tukiriho kandi niba twarasinziriye, nabwo amazina yacu azahamagarwe ave mu bituro dusanganire Umwami wacu mu izina rya Yesu. Amen. Yego, Mutarasenga pastor, mutarasenga uyu mubare uvugwa kwinshi. Bamwe bati ni umubare wo kunyaho, abandi bati ni umubare w'ikigereranyo, ariko se kuki ibihumbi ijana mirongo ine na bine? Murakoze. ni umubare w'ikigereranyo, ntabwo ari umubare wa nyawo. Oya, ahubwo ni umubare w'ikigereranyo w'ubwoko bw'Imana. Ubundi dusanzwe yuko umubare w'ubwoko bw'Imana ni 12, hariho imiryango 12 ya Isiraheli, hakabaho intumwa 12 mu isezerano rishya zubakiweho itorero cyangwa se zahangiyeho itorero. Hariya rero mu buhanuzi berekanye yuko ubwoko bw'Imana buzikuba, ni 12. Ndumva barabivanye kuri 12 gukuba 12, Imana ndizera ko uzi imibare, noneho bikikuba igihumbi. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari ibyo gusa, ibihumbi ijana na 144 ubundi bisanzwe birabarika, ariko abantu bazanyura mu kaga gaheruka bazaba ari benshi cyane batabarika, nabo mu miryango yose. Iyo ugiye kureba nko mu byahishuwe 7, usanga mu by'ukuri hari nk'imiryango iburamu. Bivuze rero birerekana ko mu by'ukuri ntabwo ari imiryango ya Isiraheli yo ku mubiri, ahubwo ni Isiraheli yo mu buryo bw'umwuka. Ni umubare w'igishushanyo w'amarenga. Wari umubare w'ukuri uyu usanzwe baba ari bake cyane abazanyura mu bihe biheruka. Ndibwira ko Herman yasobanukiwe. Nowela wakomeza. Murakoze, murakoze cyane. Reka twicishe bugufi dusenge. Wera, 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 Mwami Imana, turaguhimbaje, turagushimye kubw'imbabazi zawe. Tugushimiye urukundo ukomeza kutugirira. Tugushimiye ijambo wandikishije kugira ngo rituyobore ku nzira y'agakiza. Riduhindure, rituvane mu byo twarimo, tukomereze mu nzira yawe, ariko atari ku bwacu, ahubwo tubishoborwe n'Umwuka Wera. Uwiteka, turagushimye icyubahiro kibi cyawe. Mukuru Umwami, twicaye bugufi imbere yawe kugira ngo twongere Umwuka Wera ku rugero rukwiye, maze dushobore kuba uko ushaka, kandi mu gihe kiri imbere tutazi twebwe, tuzatsinde tubishobojwe nawe, kuko wasezeranye kuzabana natwe kugeza imperuka. Genderera abo tutashoboye guterana uyu munsi, ugenderera abarwayi baturimo, ugenderere imiryango yabuze ababo, ugenderere abatishoboye, ugenderere n'abatarakumenya, Mwami mwiza, kugira ngo nabo bagire ibyiringiro by'uko mu buzima bwo ku isi atari bwo bugarukira gusa, ahubwo hari ubuzima waduteguriye bw'iteka ryose. Twe turi abana b'abantu, dusaba nk'abana b'abantu, ko dusaba ibyo tureba kandi dutekereje, ariko tuzi neza ko Mwuka Wera ahora dusabira, dusabira kugira ngo tugere ku rugero rukwiye, ikirutaho tuzabe mu bwami bwawe. Turinginga kugira ngo twongere Mwuka Wera ku rugero rukwiye, adusabire maze ibyo ushaka kandi ushima aribyo bitubaho. Mu izina rya Yesu Kristo Umucunguzi niho bisabye kandi nizeye ko tubihawe. Amen. Amen. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha.